الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbanje ku izina ry'Imana nyirimwe nyirimbabazi shimwe n'ikuzo n'ibyo witeka Allah muremyi w'ibiremwa byose ndamye ko nta yindi mana ikwiriye gusengwa mukuri uretse Imana imwe rukumbi ariyo Allah ntabangikanywa n'icyo ari cyo cyose ndetse ngahamye ko Muhammad hari umugaragu w'Imana akaba n'intumwa yayo amahoro n'imisha by'Imana imusakareho n'abiwe n'abasangirangendo be n'ababakurikiye mu byiza n'abazakomeza kubakurikira mu byiza kuzageza ku munsi w'imperuka dusaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushyiramo urumubare Allahumma amin vani islam isomo ryacu ry'uyu munsi turarebera hamwe ibyiza by'ijambo alhamdulillah masomo yacu y'ubushize twarebe hamwe ibyiza by'ijambo rya tawhid ari ryo la ilaha illallah n'ibyiza by'ijambo subhanallah uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyiza by'ijambo alhamdulillah biboneka muri amagambo meza al kalimatul arba التي وصفها رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنها أحب الكلام إلى الله إجابة الحمد لله حمدنا لا إله إلا الله سبحان الله الله أكبر نعم جامبو أني إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يفزيك يا مجامبو أريو مجامبو ميزة إمبريو يتيك الله سبحانه وتعالى ميمر ما نيفشيشا مغسينجزا ويتيك الله سبحانه وتعالى imunsi rero turarebera hamwe iri jambo alhamdulillah fa inna lahu sha'nan 'aziman wa fadlan kabiran wa thawabuhu 'inda Allahi 'azim wa manzilatuhu 'indahu 'aliya iri jambo alhamdulillah ni jambo rihambaye cyane imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala rifite agaciro rifite n'ibyiza byinshi nuko tuzabirebera hamwe muri aya masomo tugiye gutangira uyu munsi mu bigaragaza agaciro k'ijambo alhamdulillah bisobanura ishimwe n'ikuzo byuzuye n'ibyo witeka Allah iri muravuga alhamdulillah ayo magambo nicyo asobanuye ishimwe n'ikuzo byuzuye nta wundi bikwiriye uretse Allah subhanahu wa ta'ala uri murashimira Allah mu bigaragaza uburemere bw'iri jambo فقد افتتح سبحانه وتعالى كتابه القرآن الكريم بالحمد الله igitabo cye cya Qur'ani yagitangije n'iri jambo alhamdulillah bini bigaragaza uburemere bw'irisha nayo aya mbere itangira igitabo cya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sayimana Allah yuko yadushyira mu bantu ba Qur'an Allah twigisha ibyo tutazi muri Qur'an فقال تعالى الله رتبير تي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إذ آية زبانزل إذا سورة الفاتحة آية يامبر الله يتانجشي إرشام الحمد لله aho Allah agira ati ishimwe n'ikuzo byose nta wundi bikwiriye uretse Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nyagasani w'ibiremwa byose arrahmani rahim nyirimpuhwe nyirimbabazi maliki yawmiddin umwami w'ikirenga wo ku munsi w'ibarura umunsi w'imperuka uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala nanone waftataha subhanahu wa ta'ala ba'du suwari fihi bilhamdi hari n'izindi aya izindi sura muri Qur'ani Allah yagiye azitangiza iri jambo alhamdulillahi urugero twatanga faqala Allah ta'ala fi awwali al-an'am fi surati al-an'am Allah ratubwira agira ati
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. إني آية بريتانجزا سورة الأنعام الله يتانجز إرشام الحمد لله أهو الله جلتي إشيمي نيكوزو يوزوي بكوي الله we waremye ibirere n'isi akanashyiraho umwijima n'urumuri. Ubu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ariko hamwe n'ibyo byose n'ubwo buhambare bwa Allah we waremye isi akarema ibirere akarema agashyiraho umwijima n'urumuri, ariko ba bandi bahakanye banze kumusenga bashyiraho ibigirwamana. Ariko iyo batekereza ukuri ko gutekereza icyo cyaha ntabwo bari kugikora, ahubwo bari gusenga Allah wenyine. Waftataha fi awwalil kahfi, nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri suratul kahfi Allah yatangije iyi sura agira ati alhamdulillahilladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mushimi n'ikuzo byuzuye n'ibya Allah we wahishuriye umugaragu we Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuhishuriye igitabo cya Qur'ani, hanyuma ntiyagishyiramo amayobera yariyo yose. Wa qala fi awwali surati Saba'i, nanone Allah yaratubwiye muri surati Saba aya ya mbere الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الله وين هاجر سورة سبا الله رجلتي شميني كوزب يوزوي ني جاء الله وي نيري بيريري we nyiri ibiri mu birere ndetse n'ibiri mu isi byose n'iby'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo abafana Islam, ibi ni ibigaragaza agaciro k'ijambo alhamdulillah. Nanone Allah kongeza gutangiza surati Fatir, wa qala fi awwali surati Fatir alhamdulillahi alladhi fatiris samawati wal ard جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الله ratubwira muri aya surati Fatir mu byukuri shimwe n'ikuzo byuzuye bikwiye Allah umuhanzi w'ibirere n'isi, wagize abamarayika intumwa. Abamarayika burya Allah yabagize ko ari intumwa ku biremwa twebwe abantu n'amajini. Abamarayika ni zo nshingano zabo. Allah ati rero abamarayika Allah muri bo yabagize intumwa zifite amababa abiri atatu cyangwa ane yongera ibyo ashaka mu byo arema. Mu byukuri Allah nushobora byose. Uku niko Allah tugaragariza abamarayika uburyo yabaremye. Muri bo hari abafite amababa abiri, muri bo hari abafite atatu, muri bo hari abafite ane, muri bo arabafite arenze ayo ngayo ngo Allah arenzaho uwashatse mu biremwa bye. Nk'umukuru mu bamarayika we afite amababa 600 situmi atuja ajniha, n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigeze kumubona ajya mu rugendo rwa Isra wal Miraj, yaramubonye uburyo Allah yamuremye imbona nk'ubone. Insha Allah ta'ala tuzagira n'amahirwe yo kubona bamarayika ku munsi w'imperuka uko Allah yabaremye tuzababona. Ariko nonaha Allah ntabwo
yaduhaye ubushobozi bwo kubona abamarayika. Byashatse kubaho ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko babona abamarayika, ariko ntabwo byashobotse. Ariko byari bigiye kuba aho bari baje kumviriza Qur'an y'umwe mu basangirangendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam arimo arayisoma. Abamarayika baramanuka, yari afite n'ijwi ryiza, baje kumwumviriza arimo arasoma Qur'an. Hari masaha ya nijoro, ariko agira ubwoba ariruka ko yari amaze kubona ko ikirere cyahindutse. Bukeye yegera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, intumwa y'Imana iramubwira iti ugira ukwihangana, ugira ukwihangana ugakomeza gusoma Qur'an. Abari kuza gusari salatul fajri bari kubona abamarayika. Aramubwira ati tilkal malaikatu, ngo kubona kwawe ko ikirere guhinduka buriya ni abamarayika bari bamanutse baje kumva Qur'an. Ubwo rero ntabwo Allah yashatse yuko tubona abamarayika, ni nk'uko tutabona amajini, ariko twemera yuko ahari. Nawe umuntu wagize ibyago kigeragezo amajini akamujyamo akamuvugiramo, uwo nguwo niyo avuga bari ayo majini avuga, ariko nubwo amuvugiramo ukabona umuntu ari we urimo urabuja, ariko ubusanzwe ririya jwi riba ari ni ijini riba rimo riramuvugiramo, ariko ntabwo turibona. N'urisomera ashobora kuganira naryo ukaganira, nubwo bwose atari byiza kugirana ibiganiro byinshi n'amajini, nta mpamvu yabyo. Iyo usomera umuntu ufite amajini uhora amusomera gusa. Amajini ushobora kuyabaza ibibazo bikeya cyangwa se ukanabikorera dawa. Hari bimwe muri byo biba biri bikafiri bitemera Allah subhanahu wa ta'ala, ukaba wabakorera dawa, ukanababwira bajye Maka bajye gukora hija cyangwa se na umura, basanga ayo majini magenzi yayo y'abayisilamu bakabigisha. Bityo Islam, ibi ni bimwe mu birema Allah subhanahu wa ta'ala yaremye abamarayika. Iyi sura rero suratu Fatir, Allah yitangije ijambo alhamdulillah waftataha khalqahu bilhamdi. Nanone Allah aratugaragariza yuko yatangiye kurema ibiremwa bye abitangiza ijambo alhamdulillah. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. شميني كوزوني بجا الله بجوزي ويواريمي إبيري نيسي أنا شرهم يجيما نرومري. الله يتانجي جيرشان بريرا الحمد لله نويدو كويري يبوشي مريرو واختتمه بالحمد فقال بعد ما ذكر ما آل أهل الجنة وأهل النار. نانوني الله يسوجي غهوندا زوسي زيزابه زابا نكوين جرمي جرو بانيو مبوسي الله سوزيوكو بزابوك الحمد لله بزاشي مرمون يزمونه سبحانه وتعالى. الله رتوكي رموري سورة الزمر. الله رجلتي وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله رتبيل أمري آية سورة الزمر مزعب نكاندي أمام ملائكة bakikije arsh basingiza ikuzo n'ishimwe bya nyagasani wabo. Ngo kandi biremwa byose kuri uwo munsi bizakiranurwa mu kuri wakudu ya bainahum bilhaq. Kuri uwo munsi meruka ibarura rya Allah rizaba ari mu kuri, ntawe Allah azarenganya. Turasaba Imana Allah azadushyire mu bantu bazabatekanye kuri uwo munsi uhambaye cyane, umunsi w'ibarura, umunsi buri wese azabarurirwa ibikorwa yakoze hano kuri isi, ibitoya binini byihishe ibigaragara byose urubanza ruzacibwa kuri uwo munsi w'imperuka. Allah
zadushoboze ibarura ryacu rizaba ari ibarura ryoroshye. Umwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ati umuntu uzakorerwa ibarura akabarurwa buri kantu ubwo mu byukuri azaba ari mu kaga. Abantu ibarura ryabo rizaba ryoroshye. Hari n'abantu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye ati 70,000 abantu bo muri umma ye 70,000. Murumva ko ribake yadkhuluna aljannata bighayri hisab, bazinjira mu ijuru batabaruriwe. Mu Imana ibwira basangira ngendo yo hadithi ayo magambo, umwe muri bo wari muri icyo cyicaro ukash yabwiye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati ya Rasulallah ud'u Allah li an akuna minhum, musabira kwa Allah yuko naba muri abo ngabo. Mtuma musabiri ndo aramubwira ati anta minhum, nawe usaba muri abo ngabo. Undi musangira ngendo nawe arahaguruka abwira nanjye ya Rasulallah, intumwa y'Imana aramubwira ngo sabakaka ukash, ngo ukash yagutanze. Igisigaye rero ni ukurangwa n'ibikorwa by'aba bantu 70,000. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze yuko bazinjira mu ijuru batabaruriwe. Abantu wa ahlu tawhid. Bityo rero kuri uwo munsi nyuma y'ibarura hazavugwa ngo ishimwe n'ukuzo byuzuye n'ibya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, nyagasani w'ibiremwa byose. Nanone Allah katubwira muri surati Yunus innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Allah aratubwira abantu bazinjira mu ijuru muri surati Yunus aya ya 9. Allah ati ngo mu by'ukuri babandi beme akanakora ibikorwa byiza nyagasani wabo azabayobora inzira igana mu ijuru kubera ukwemera kwabo bagize. Imigezi izaba itemba munsi yabo mu ijuru ryuje inema. Da'wahum fiha subhanaka allahumma, ubusabe bwabo muri iryo juru buzaba ari ukuvuga bati subhanaka allahumma, ubutagatifu n'ubwawe nyagasani wacu. Ayo niyo magambo abantu bazaba bavuga mu ijuru, subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, indamutso hagati yabo mu ijuru izaba ari salamun, mugira amahoro. N'abamarayika bazagenda babanyuramo babazengurukamo babwira ati salamun alaykum, amahoro y'Imana abane namwe, muri mu mahoro mutuze. Allah aratubwira ati rero naho umusozo w'ubusabe bwabo bazaba bavuga bati alhamdulillahi rabbil alamin. Turasaba Imana Allah dushyire muri aba ngaba abantu bazaza basingiza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bavuga bati subhanaka allahumma, nyuma basoze bavuge alhamdulillahi rabbil alamin. Ufanye Islam ijuru nibwo buturo bwiza kurusha ibindi byose. Dushimire Allah cyane rero, tujye dushimira Imana cyane, tunamusaba tumwinginga Allah azadushyire mu bantu bo mu ijuru. Falhamdulahu subhanahu awwalahu wa akhirahu, ugushimwa rero dukwiriye gushima Allah. Allah akwiriye ishimwe mu ntangiriro no mu mpera. Ishimwe rya Allah ntirigira intangiriro nta nubwo rinagira iherezo. Tukwiriye kumushimira igihe cyose. Niyo mpamvu Allah atubwira ati wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah
walahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ngo kandi niwe Allah, nta yindi mana ikwiye gusengwa mu kuri uretse we. Ishimwe n'ikuzo byuzuye nibye ku ntangiriro ku isi no ku mperuka, kandi ni nawe uca iteka, kandi we niho muzagarurwa. Bicavanye Islam, shimire Allah subhanahu wa ta'ala. None Allah katubwira ati Allah niwe ufite ishimwe, walahul hamdu fil akhirah, niwe ushimwa, niwe ufite ishimwe ku mperuka mu buzima bwa nyuma. Bicavanye Islam, impamvu Allah yabwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله يبقى إنهما إيمانا محمد صلى الله عليه وسلم نات كي مريد سانجي ونفجو تي شيمي نكوزو بيوزويني بجا الله ويغتجروا معنا ntagire uwo babangikanya mu bwami bwe, ndetse ntanagire umurinda kuko atajya agira intege nke, ujye unamuha ikuzo rihambaye. Bicavanye Islam, aya ni nyinshi cyane zitugaragariza Allah yuko ari we dukwiriye gushima muri Quran, ndetse tunakwiriye gushima Allah subhanahu wa ta'ala igihe cyose. Bityo rero tugomba gushimira Allah subhanahu wa ta'ala. Nimpamvu nabemera mana bazashimira Allah nibabona n'iryo juru, nibayinjira muri iryo juru. Allah aratubwira ati waqalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ngo bazavuga bati nibamara kwinjira mu ijuru no kubona ibyo byiza, bazavuga bati alhamdulillahi alladhi hadana lihada, ishimwe n'ikuzo byuzuye nibya Allah we watuyoboye muri ibi ngibi, akatuyobora muri iri juru, akaba yaratuyoboye mu kumwemera bikaba impamvu yuko twinjiye mu ijuru rye. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ngo ntabwo twari kuyoboka ibi byiza, ntabwo twari kubigeraho iyo Allah atatuyobora. Niyo mpamvu dukwiriye gushimira Allah subhanahu wa ta'ala. Ujye unashimira Allah we wakugeza umuyisilamu, kuba umusenga gatanu ku munsi, ukora iswala, ukora ibikorwa byiza bitandukanye, usoma Quran, utanga sadaka, uri umwemera mana wemera Allah n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bijye bikongerera imani muri ushimire Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo abandi islamu dukwiriye gushimira Allah. Ubonye nine mushimira Allah. Ni mpamvu n'intumwa y'Imana Ibrahim alayhi salatu wassalam akimara kubona abana mu zabukuru, Ibrahim yabyaye ageze mu zabukuru nta nubwo yumvishaga yuko yabona abana, ariko abonye Ismail abona Ishaqa yaravuze ati alhamdulillahi alladhi wahabali ala alkibari Ismail wa Ishaq inna rabbi lasami'u du'a. Mushimwe n'ikuzo nibya Allah, bikwiriye Allah we wampaye kugira abana, ampa impano yo kubona abana ngeze mu zabukuru. Ibrahim yarakuze afite hafi imyaka 80-90, ibaze kubyara ufite iyo myaka, udashimiye Allah washimira nde? Kubera yuko utanga urubyaro ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo abavandimwe Islam, dukwiriye gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone Allah dukwiriye kumushimira kuba yaratumanuriye Qur'ani, yarahishuriye Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitabe, ishimwe n'ikuzo byuzuye nibya Allah we wahishuriye umugaragu we Muhammad amuhishura Qur'ani. Allah niyo dukwiriye gushima. Bityo abavandimwe Islam, Allah arihagije. Wamushimira utamushimira
mu byukuri Allah ntago akeneye uko wumushimira wa mushimira utamushimira hari ibindi biremwa bishimira munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wallahu ghaniyun hamid Allah ngo umuntu umukungu wihagije ari kushimwa n'ibiremwa bye bicavanye islam tugomba gushimira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala igihe cyose ubuzima bwacu bwose tukarangwa no gushimira Allah subhanahu wa ta'ala bicavanye rero izi aya twarebe hamwe muri Qur'an ziratugaragariza yuko Allah akwiriye gushimwa Allah ni ukwiriye ishimwe kubera inema n'ingabireze n'ukuremwa kubera rimwe ibiremwa bitandukanye ibirere n'isi n'ibirimo byose n'ibindi biremwe ibyo tuzi n'ibyo tutazi uwakoze ibyo ngibyo rero ukora ibyo ngibyo nta wundi ni Allah niwe ukwiriye gushimwa bityo avanye islam shayimana Allah subhanahu wa ta'ala adushyire muri babandi bamushimira cyane bibuka inema ze bakamushimira cyane reka dusozereza hanga isomo ryacu ry'uyu munsi biidhnillahi ta'ala inshallah ta'ala isomo ryacu ry'ubutaha tuzarebera hamwe zimwe muri hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitugaragariza ibyiza byo gushimira Allah ndetse tunarebera hamwe Al-mawatinu lati yataakadu fiha alhamdu harahanu atandukanye biba byiza gushimira Allah subhanahu wa ta'ala wagera muri ibyo bihe wahura n'ibyo bihe ukaba mu bantu bashimira Allah tuzabirebera hamwe inshallah ta'ala mu isomo ryacu by'ubutaha biidhnillahi ta'ala ariko nuko mwemera mana agomba gushimira Allah subhanahu wa ta'ala cyane kandi ushimiye Allah imani irakongerera ushimira Allah imani iramukunda hari naho Allah tugaragariza yuko benshi mu biremwa bye ntago bamushimira irinde kuba muri ibyo biremwa byinshi bidashimira Allah ahubwe ube muri abo bakeya bibuke nimaza Allah bagashimira Imana bityo vandi islam reka dusozereza ngaha dusaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala akomeze kutwishimira Allah akomeze kuduha imbaraga zo kumugandukira amanywa n'ijoro Allah duha imbaraga zo gukora ibikorwa byiza Allah duha imbaraga zo kugendera kure ibyo yatubujije Allah turamusaba tubabarire ibyaha byacu ibyo dukora amanywa n'ijoro ibyo twakoze ku mugaragaro ibyo twakoze twihishe Allah niwe nyir'imuhinyira imbabazi turamusaba Allah yuko yatubabarira ibyaha byacu Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه محمد عبدك ونبيك ونعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك ما قضيت لنا من قضاء أن تجعل عاقبته رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته